Amagambo yo mu Ivanjili Ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Icyo gihe abigishwa begera Yezu baramubaza bati: Mbese ubona ari nde uruta abandi mu ngoma y'ijuru? Ahamagara umwana muto amushyira hagati yabo, nuko aravuga ati: Ndababwira ukuri, nimudahinduka ngo mumere nk'abana, ntabwo muzinjira mu ngoma y'ijuru. Uwicisha bugufi wese nk'uyu mwana, uwo ni we usumba abandi mu ngoma y'ijuru. Uwakira neza umwana nk'uyu ari jye agirira, ni jye aba yakiriye. Mwirinde kugira uwo musuzugura muri abo bato, koko rero ndababwira ko mu ijuru abamarayika babo badahwema kureba uruhanga rwa Data wo mu ijuru. Iyo ni Ivanjili Ntagatifu.